wundi niba umwana bihagira zo mane shimuta asundi twakerere kugira aha Ashaka tugenda ariko burana ari mfite ikintu nshaka kukubwira. Nshaka kumbwira. Ikintu utambwiriye mu rugo se ni iki? Ereka wowe niba dufite gahunda y'ibyo mu rugo, muri wa mwanya dufata wo kuganira mu rugo, ujye umbwira ibyifuzo byawe. Nakubwira ibyifuzo nkakubwira n'iby'uriya mukobwa kureba ejo yabingejejeho ejo. Buriya rero hari ikintu utazi. Uriya mwana buriya ntubona ya telefone yanjye? Sugusina na yibagera harije njya nikanga ko yarayisigaranye buriya ntabwo njya gituye ye telefone yawe nina yanjye ntabwo yizi ngo telefone yawe yayigize ate uriya mwana adakubagana siko wambwiye ko ari umwana yitonda iki yaba yaragukoreye urabizi ko mu minsi yashize yatugejejeho icyifuzo cy'utuntu akeneye buriya umwana w'umukobwa Ah, ni utwa tatubwiye. Utwa tundi bajye bakoresha. Ibikoresho byabo. Ehe, ibikoresho. Ndananga kubikubwira. Aho yandabyumva rwose, erega buriya nanjye ndi umuntu mukuru ntabwo nabura kubyumva. Abura bazi ko tubizi. Erega natwe buriya twazanye abagore tuba twarabaye nk'abakobwa. Byose tuba tubizi, tuba twarabaye abagore tukaba n'abagabo. Muri iyi minsi nuko mbona ubukungu bwifashe nabi ntabwo bitworoheye aha ejo bundi nk'ubu telefone wabizi ko hari n'igihe nshaka kukambura hari ingeso y'abagore se ko twayimenyereye ingeso yanyu yo kutitaba telefone yo abantu b'abagabo twese tuba twarabimenyereye ni ukuri reka nkubwire uriya mwana akeneye mbese yarabingejejeho gusa nubwo nabonye se ko udatobora ngo umbwire reka nawe asa nk'uwabivuze mu marenga ariko njyewe nk'umuntu mukuru mpitamenye ikintu avuze yakubwiye ngo iki ngo yabuze ibikoresho kenshi ese ni ibya telefone uri kuvuga ariko jya umutiza telefone Rusa umwana nk'uriya bakeneye kuba. Ikintu nshaka kukubwira umukobwa nk'uriya nubwo wenda batabivuze cyane. Nyine ujye umutiza hamagare bagenzi. Akeneye telefone yambwiye ko ariko ubu ngubu koko ngo mbonye nk'agatelefone ngo wenda ni kamwe gatoya. Gato. Nyine yandi. Nk'uko nabikubwiye nitwa Murenzi. Nari mbizi ko yitwa Murenzi. Koko se? Wowe sirifata? Cyane. Nabyo bigeze ku mutima ani uzi ko izina ryo muntu yego hari indirimbo ica kuri radiyo ivuga ngo anita mukundwa anita wantwaye roho urayizi ndayizi njya nyumva ani maze igihe nkurota nkakurota kenshi turi kumwe turi ahantu ku mazi ku kiyaga dusangira ku kirahure turi ahantu nshya imbere tuganira rwose pe nkabona ni wowe neza ubwo koko ntumbeshye njye ndi kumva umbeshya umuntu warose ni njyewe ni wowe ndota ubona turi ku mazi sinzi na he na hose wambwiye ubwo kuko ni njye ni wowe pe yego none se ko wambwiye ko uri umurokore ukaba umbeshya bigaragara byanyabyo uyu mwana nubwo adatobe ngo abivuge neza akeneye telefone urabona kiriya kibazo twagikemura dute cya telefone y'uriya mwana kuko njye buriya telefone yanjye sinkitunga ariko se Marcel reka nkubaze ikintu kimwe urabizi yuko mu rugo uko byagenda kose ibyo bya telefone koko
wenda tunabare kwa ikeneye ariko kuki wihuta cyane ubonye mu byifuzo dufite byihutirwa ubonye ari gukurira uriya mwana telefone w'umukobwa rega mpanda umutizi yawe rega nkubwira uriya mukobwa akeneye telefone ye reba n'urubyiruko hari abo biganye bakeneye bya bindi bacatinga ese mu nijoro kubizi neza ko telefone yanjye atayirarana kanita buri muntu allo allo waramutse neza ngo reka nze mbite mbahamagara hari umuntu twari turi kuvugana gato ariko ndahita mbihamagarira ngiye kubikora turase telefone yanjye ntabwo nayimuhangwa yirarane kandi ni no kumubangamira turabigenza dute kuri mukobwa akeneye telefone nubwo urimo kumbwira ngo nimuhi yanjye va marisere babizi yuko dufite ibibazo by'amadeni tugomba kwishyura sibyo urabizi yuko haraha mbese ibibazo by'amadeni dufite n'ibindi bibazo tugomba gukemurisha amafaranga sinzi niba ubyibuka kubera iki mwihuta kuvuga ngo mufate amafaranga mugire ute marisere ibi bintu ni ubwa mbere mbikwiyama aho papa verite reka nkubwire njyewe mbabarije uriya mwana urabona ko twamufashe nk'umwana wacu ndabyemera kandi ni nawe wabishyize none si ubona abona byishimo wamukoreye nka biriya bintu aba gusaba akabona we nta nk'icyo cyifuza batugejejeho tutagikoze azabifata ati oya njyewe ikibazo ngira nihutira gufata imyanzuro iyo myanzuro mpamvu mufata mwabanje kubitekerezaho ari imyanzuro ni icyifuzo nari nkugejejeho ngaho reba n'ahantu ubu bimbwira kubera ibyo utabimbwiriye mu rugo ukabimbwira mu nzira oya ntabwo icyo ari ikintu cyo kumbwirira mu nzira marisere nibyo tugiye gupfira mu nzira koko ku bantu twagiye tuganira marisere reka nkubwire sibyo urabizi ko nitonda n'abantu benshi barabizi ariko ibi bintu iri kosa uri kumbwira ibyifuzo by'amafaranga mu nzira uzi ko ngiye gukorera amafaranga oya ngwino tugende ngwino tugende uragira ngo tubigenze gute gusa nyine yani aho ho nari nshyizemo akandi kantu ariko ubundi wanyuzeho ndi ku muhanda ufite igikapu cy'umukara n'akandi gatoya ukurikiza amaso numva umutima hari ukuntu bigenze nanjye ndavuga nze nihuta nkukurikiye ndebe ahantu urengera mbona urengeye kwa pasiteri Mpande ariko cya gihe naje kukureba aho ngaho ntabwo mbeshye ariko bimwumbwiraga kare wari washyizemo akantu ko kumbeshya basi noneho urabyemeye ko ngukunda niko se murenze ukeneye gusubiza aka kanya yego ubona umuntu bwa mbere utazi icyo akora utazi ari uwahe ugahita umukunda mbese ko umutima ari wo ukunda wagira ngo ngende igenze nti